Amakuru y'urupfu rw'uyu musore waruzwe ku mazina ya Mafuri wapfiriye mu mudugudu wa Nyabikoni mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali aho ndaguwe n'abaturage yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya mbere z'ukwa cyenda 2023 ngawe yaragiye kwereka abaturage aho abika iby'abayibye yagera imbere y'umuryango waho yaragiye kwerekana kandi nawe yari yahisize ahibye robine ngagahita ashiramo umwuka ashinzwe umutekano ahangaha bashyiramo agategeke cyane ariko bateshutse gakeya bisamba ngaha mu uyu muhanda biteye ubwoba cyane cyane n'umuhanda nimba mukaba ari igihe uba muto kubera imodoka nyinshi hari n'igihe bigenda bicengacenga mu modoka uwo bikubitanye nawe afite telefone gutyo bigahita bisimukana mu gishanga kugira ni hirya mu ikorosi hari igihe bitega abantu bateramo ibyuma mu muhanda nijoro ntabwo wafata telefone nijoro ahangaha ngo ugende guhera saa mbiri kujyana hejuru urupfu rwe byaje kugendera gute by'urupfu bye ntabwo mbizi neza ufite amakuru numvise yuko yateze umukanishi witahiraga atangiye ashaka kumwambura bakoresha imbaraga amutera icyuma kiramusha gifata ikote yari yambaye akimwaka nanjye bararwana nyine birangira ngo icyo gisambo aricyo gipfuye muri rusange uriya muntu rero njye namumenye mu gitondo ntabwo nari muzi gusa ko hari hashyizwe kinini cyane hano abantu birirwa batwiba buri munsi bakoresheje biriya bikoresho babonye afite njye ntuye hano ngo banyibye ku wa gatandatu cya kiriya cyumweru cyashize baraje n'ikindi fera beto bakubita mu rugi begura intuza selire irapfa binjira mu nzu sinamenye ukuntu byagenze gusa narabyutse mu gitondo nsanga urugi rurarangaye batwaye televiziyo yanjye tujya furate numva ari icyo kintu nabuzemo cyonyine ibindi wenda sindabimenya ariko ubu byagaragaye fizikali ni iyo furate batwaye gupfa kwe rero njye nabimenye mu gitondo nabyutse nsanga abantu nyine bahagaze hano bari kuyitegereza bambwira yuko mbajije amakuru bambwira ko uwo muntu ngo bamukubitiye ahantu yari agiye kwiba azajya kwerekana ahantu ngo ibintu yajyaga yibaga akabigurisha ahageze ngo birangira nyine apfuye gusa ntabwo nzi ngo byagenze gute ariko hano ntabwo ariwe yakubitiwe ngo nzakiruhura bamuzane hano nanjye nasanze ari umurambo amakuru y'urupfu rw'uyu musore uzwi nka Mafuri rwaje kongera gushimangirwa n'umukuru w'uyu mudugudu wa Nyabikoni Nyirasheja Anne Marie avuga ko yabimenye ku isaha 11:50 z'igitondo ngo ariko amakuru yaje kumenya ngo akaba yabwiwe n'abaturage ko ngo yari agiye kwibaga kubitwa n'abaturage nawe ngo agafata ibyuma yifashisha mu gucukura amazu akagikubita umwe mu muturage mu mutwe yajya kumutera icyuma ngo kigaca mu ikote ari nacyo cyaje kuzamura uburakari bw'abaturage ngo bakamurimagura Mafuri yaje kwemerera abaturage ngo kari igisambo abemerera kujya kubereka ngo ahasanzwe abika ibyo yibye ubwo yageraga imbere y'umuryango waho yaraje kwerekana ahita agwaho senge nyimenye mu masaha 11:40 ko uyu mugabo azi aba azwi ku izina rya Mafuri ariko bigaragare yuko ari ya materime y'ibisambo batajya bigisha ukuri amazina yabo afatiwe mu mudugudu wa Kiruhura ari mu gipangu cy'ahitwa kwa Yasini umuturage umwe amubonye agira impungenge kubera ko yabona agasanzwe atamuzi biba ngombwa ko atabaza mu gipangu ndabonye ko atabaje mu gipangu biba ngombwa ko ashaka kubarwanya umwe mu bari batabaye yahisemo kubita ikitindo mu mutwe agiye kumujomba icyuma mu rubavu kiba gifashe mu ijakete ubwo bibaye ngombwa ko mbese agirana amakimbirane n'abaturage bari batabaye barwana nawe birumvikana bamukubise ariko bigeraho yemera avuga ati noneho njyewe ndabyemera ndi igisambo cyane ko hari n'amazu menshi amaze gutoborwa inaha ngaha dufite abaturage bagera mu ngo z'abaturage zigera hafi 8 yaba mu mudugudu wanjye no ku muturanyi mudugudu wa Kiruhura ubwo mu by'ukuri bamuzanye ahangaha muri Nyabikoni aje kubereka aho yavugaga yuko azana ibyo bintu bibye bakigera ku marembo yahise yikubita hasi ahita apfa
ariko aho ngaho makuru twaje kumenya naho nuko nubwo araje kwiruka kuherekana nimugoroba bari barabahibye konteri y'amazi yarasabaga ari umuturage wo muri uyu mudugudu uyu wapfuye nubwa mbere twari tumubonye ntabwo iyo nicyo amazina ye ubwo ni ukuvuga ngo abamugezeho mbere bamubajije amazina nibo yabwiye kwitwa Mafuri ubwo twavaga muri uyu mudugudu wa Nyabikoni inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bari bagikomeje ibikorwa by'iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyatumye uyu ukekwaho ubujura ahatakariza ubuzima ha mu gihe abaturage bo bavugaga ko Mafuri yaravanywe mu kigo cyo kwa Kabuga inshuro zigera muri esheshatu BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ni mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ahazwi nka Kitabi nibwo kuri uyu wa gatandatu ahagana isaa yine z'igitondo imodoka mu bwoko bwa Toyota Hiace ifite ibirango bya LH038F yaje gucika feri bikaza kurangira ihitanye abatari bake nk'uko bamwe mu babonye impanuka babidutangarije yoge narimo njya mu kazi ngeze hano ruguru hari kuri ya poto ngiye gukora mu modoka imbere yanjye igiye iturutse ruguru hari kwa steri irimo abantu yazamutse igiye guparika indi isa nk'ikayizamo umurongo wayo ikihagera ngiye kumbona icitse feri mise nsimbuka ngo nk'uhirya hariya inci inyuma ihita igera hano igeze hano igiye gukubita kiriya gipoto ihita icamo hagati irazi ihita igonga ahangaha ibintu nk'inshuro eshatu ibigeza yanjye kubona abantu baca hejuru mpano hano tubakuyemo bangahe hano babiri bacemo hano abandi bace firiya iramodoka ihita yubika njye n'abandi bantu bajya kukwicumiwe tuyeguye umwe avamo havuyemo umwe muzima abandi bose bagize ikibazo abamaze gupfa umaze kwibona niboneye batandatu ubwo numva na batanu bameze nk'abagize harimo n'umunyamahanga w'umuzungu nabonye twe nk'uko njye mbibonye mbonye ari nka feribusi kuko njye yari ngeze iruhande ni feribusi njyewe nari ndimo ndazamuka ngeze hano imbere imodoka iraje kubita iriya poto rya hano irasimbuka igwa munsi y'umuhanda yongera iriteranye inyura hejuru abana bamwe bongera bakajya banyura amadirishya babwira bapfa babonye nk'umumama wakomeretse cyane we rwose sinzi ko niba ari weho gusa naha Nyagasani ariko cyakoza ubutabazi bwahagereye igihe nkongera nkashimira abakozi bagamiko nabo baje bafasha ubwo butabazi bagaterura abo bantu bashyira ku ruhande bakaba babajyanye aho ubundi ni ibintu bibabaje gusa urebye nka Satani yateye yariteye pe ni mu gihe kandi ku kijyanye n'ubutabazi umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabo Nziza Yemi yagize icyo avuga ndetse agira n'ubutumwa agenera ababuriye ababo muri iyi mpanuka ubutumwa twabagenera muri rusange ni ukwihangana kuko ntibyoroshye kubona hafi umuryango umwe gusa pfusha abantu bagera muri batandatu ukagwa mu mpanuka nk'iyikomeye n'abandi bavuyemo bakomeretse bikabije ntabwo ari byo umuntu yakwihangana uwo ari we wese ariko ni ukugira ngo tubasabe bihangane ni impanuka niko bigenda icyo twabasaba ni ugukomera kandi nk'ubuyobozi turi hafi n'icyashobokaga cyose cyo kugira ngo dutabare abakomeretse twagikoze bagejejwe kwa muganga kandi barimo baritabwaho turakomeza tubakurikiranire hafi dufatanyije n'imiryango yabo iby'iyi mpanuka kandi bikomeza bishimangirwa n'umuvugizi wa polisi y'u rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ssp irere irene gusa akagira n'ubutumwa agenera abashoferi muri rusange intuza impamvu buriya mu by'ukuri ntabwo turabimenya neza kuko nawe wayibaza abantu batwaye umuryango nyuma imodoka ikata umuhanda kuriya ariko ashobora kuba ari ukutaringaniza umuvuduko hagati aho ngaho twavuga yuko ari ukutaringaniza umuvuduko kubera ko ari ahantu haracuritse ariko hari n'izindi mpamvu zishobora kubitera ashobora kurangara ashobora gusinzira hari impamvu zitandukanye zishobora guteza impanuka ariko ikigaragara cyo ni uko yagenze nabi nyine kubera umuvuduko ashobora kuba yaraye yitabye imana abantu batanu barakomereka ku buryo bukomeye bivugwa ko uriya ari umuryango waganagaza
mu karere ka Kamonyi ariko mugina mugina bishobora kuba bari bagiye gusura umuryango. Duhora dukangurira abantu kuringaniza umuvuduko, kugenda bitewe, gufata vitesse bijyanye n'ibyapa bihari, bijyanye nuko ahantu hateye. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru, umubare wari umaze kubamenyekana baguye muri iyi mpanuka akaba ari abantu 8. Gusa bamwe mu baturage bagaragazaga yuko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo ashobore kuba muri uyu muhanda ashyirwamo utugabanyamuvuduko tuzwi nka dodani. Remi Ngabonziza, BTN TV, mu karere ka Nyarugenge, mu murenge wa Kigali.